Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Mu rugendo urimo rugana mu ijuru, Nyagasani Yezu yashatse ko iki gihe tugifatanya nge nawe, hari impamvu yashatse ko duhura, hari icyo yashatse ko kizaturuka kuri nge kikakugeraho, kandi hari n'ikizaturuka kuri wowe kikangeraho, cyo kugira ngo dukomezanye mu rugendo rugana mu ijuru. Birashoboka rero ko uyu munsi Nyagasani yagennye yuko nge nawe twaba turi kumwe nkubwiriza ibyo gukiranuka kugira ngo urusheho hahandi, kuko buriya kuba twarahuye ntabwo ari uko wari umuntu ugana mu kurimbuka. Abo duhura ni benshi, nawe abuha uzi audio ni benshi, ariko hari benshi bakubwira ngo ibi nta nubwo twumva ibyari byo. Igihe wowe zikuryoheye zikunejeje, abandi bo barakubwira bati ibi ngibi ni ibiki. Haleluya. Nikubwira rero ngo mu rugendo ntabwo twese duhuje inzira, hari abagana ukwabo, hari n'abagana twese ku isi turasa, ariko ntabwo icyerekezo turimo ari kimwe. Kubw'ibyo rero urasabwa kwihanganira mugenzi wawe, wamubwira ukumva tu atari kubyumva, ukwibuka ko Yezu yatubwiye ngo mugende mwigishe abazemera. Haleluya. Abazemera ntabwo ari bose, abazemera muzababatize. Haleluya. Ni ukuvuga rero ngo ntabwo ari bose muzagenda mwigisha amahanga yose, ariko abazemera abo nibo bazabatizwa. Haleluya. Ushobora kuba utekereza ngo kuse ngo bazabatizwa gute, ngo ubuse ngo kubatiza ntabwo ari twe tubatiza mu buryo bw'amazi, ahubwo twe tubatiza mu buryo bwa Roho Mutagatifu. Ushobora kwibaza ngo se ngo tubatiza gute kuri Roho Mutagatifu? Iyo tubwirije umuntu agahinduka, haleluya, Roho w'Imana aba yamugendereye. Nuko bya bindi rero Roho Mutagatifu akora byo guhindura abantu kugira ngo bamenye Imana, tukaba tumufashije natwe gukiza wa muntu. Niyo mpamvu natubwire rega ngo nimumfashe gukiza isi. Bikira Mariya na Yezu kibeho barabitubwiye cyane bati mudufashe gukiza isi. Nitwe rero tuzamufasha gukiza isi, iyo si se nini? Nasa tuzamufasha guhinga ubu butaka? Oya. Tuzamufasha se mu kubaka amazu? Oya. Gukiza isi ni gute? Ni ukubwiriza abantu bakihana. Kandi abo Yezu yita isi, ni ukuvuga ngo ni abantu batumva ijambo rye. Abo abita b'isi, kandi natwe turabizi ko tujya tuvuga ngo ab'isi bo ntibabyumva. Ni ukuvuga rero ngo gukiza isi ni ukubwiriza abantu bakihana. Aho ngaho rero tuzaba tubafashije kubatizwa mu buryo bwa Roho Mutagatifu, mu guhindukira kw'imitima yabo, hanyuma tubayobore ku iriba ry'abatisimu. Haleluya. Kubw'ibyo rero ndagira ngo nkuvane muri cya kintu umuvandimwe wajyaga wishyiraho uvuga ngo njye ntacyo nshoboye, ngo njye ntacyo nzi. Reka rero nkubwire naho wabwiriza umuntu ugiye gupfa rwose ari gusambuka, amubwira uti ihana ibyaha akabyihana, nuko uri ubukijije umuntu. Wenda ushobora kubwira babandi b'inshuti zawe, babandi musangira, bakakunyega bakanaguseka, bakajya bavuga ngo mbe runaka mwanawe akakanya ngo ye wagiraga gutya kubera ukuntu bakuzi, kuko burya indakuzi nayo burya igitubera inzitizi. Umuntu wajya kumubwiriza ngo uriya ngo si runaka, nk'uko Yezu byamugendekeye, yageze iwabo baramupinga, kandi ahandi bari kumukomera amashyi aravuga ati ntahandi umuhanuzi ahinyurwa uretse iwabo. Rero byabaye kuri Yezu natwe bitubaho. Wajya kubwiriza abavandimwe bawe bakakunyega, wajya kubwiriza inshuti zawe zigaseka zikaguha inkwenene ngo kose ngo noneho wihangishijeho ibiki, ndetse zikaba zagukura mu byo wari urimo uvuga utari ku bundi wa mugani ibi ni ibiki. Rero gukiza isi, niba udashoboye gukiza cya kigurupe wagendagamo muvandimwe gifite, niba udashoboye gukiza babandi muturanye kubera ukuntu bakuzi, wenda bari bakuzi nabi, birashoboka cyane ko waba warumvise izinyigisho wari mubuka buri guhinduka. Icyo gihe niwibwire ngo bizakorohera, nk'uko Pawulo Mutagatifu bitamworoheye, yajyaga kubwiriza ijambo ry'Imana abantu bakiruka aje kutumara, aterega ntimugire ngo ndi wa wundi, ariko yari wa wundi nyine. Uwo nguwo wicaga yarahindutse avuga none yamamaza uwo yatotezaga. Haleluya. Nawe rero birashoboka cyane ko izi nyigisho zakugezeho ukaba waravuye ku ruhande rumwe ujya ku rundi. Icyo gihe urwo rugendo abantu benshi ntabwo barumenya, kandi nyamara nubwo batarumenya ubururimo. Icyo rero ndi gushaka kukubwira muvandimwe, si ngombwa ko runaka na runaka basinyira kuri umukristo, ahubwo mu gusinyisha kwawe, aleluya, ujye usinyisha ku mukoresha wawe ari we Yezu. Icyo atagushinja n'abandi ntibakakigushinja, kandi nibanakigushinja
umutima wawe ujye ugira amahoro amahoro dukesha ndi Yesu haleluya ikigombwe rero umuntu wahuye na Yesu agira amahoro agira ibyishimo nkuko Yesu Kristo erega niwe soko y'amahoro haleluya erega niwe soko y'ibyishimo haleluya reka rero dusome ukuntu Yesu ari soko y'amahoro turareba muri Matayo muri Yohane umutwe wa 14 turebe ku murongo wa 27 aho Yesu yabwiye abigishwa be ukuntu ari we soko y'amahoro arababwira ngo mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye haleluya ibyo birahagije ariko mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye sinyabaye nk'uko isi yatanga ntimukuko mutima kandi ntimugire ubwoba haleluya ariko ubwo uri kumva ayo mahoro haleluya atuma udakuko umutima kandi ntugire ubwoba muvandimwe oh birashoboka ko bari baratitijwe na bya bindi wenda wakoze ukabavuga uti nta nubwo Imana ishobora kumbabarira ariko Yesu uyu munsi arashaka kukubwira ati nguhaye amahoro ngo nimukuko umutima haleluya gukuko umutima sano ariko byumva reka nta mahoro uyu munyabyaha nushobora kugira amahoro uri mu cyaha ubwo rero kudakuka umutima ni ukuvuga ngo bawavuye hehe mu cyaha si nyabahaye nk'uko isi yatanga isi itanga yahe n'inzu nziza n'amamodoka n'ibiryo byiza n'imyambaro y'igiciro n'amavuta meza yenda guhindura umujene kandi uri umusaza mbese hahandi bavuga bati runaka arashayininga niko tuvuga nihahandi ayo niyo mahoro isi itanga haleluya n'amahoro aturuka ku bukungu n'amahoro aturuka ku mufuka ubyibushye n'amahoro aturuka ku biryo wenda wariye bikakugira mwiza ayo niyo mahoro isitanga ariko ayo mahoro twibuke icyo iherezo ryayo ari cyo twaje gusanga yuko ari abo bantu aribo bitwa aba barahiriwe uyu munsi ariko baraguwe mu gihe kije nuko rero muribuka ko twahisemo kuba abanyuranye nabo ngabo twitwa twebwe wenda twitwe mukene ariko kandi twifitiye Imana Yesu rero aduhaye amahoro kandi ntago aduhaye nk'uko isi yatanga urero muvandimwe urabyuka mu gitondo ukirwa wirukanka uri gushakisha icyagutunga ariko Yesu nakubwira ati nguhaye amahoro haleluya Zaburi y'ijana na 126 nayo izakubwira ngo ibyabisi bahihi bikanira haleluya Imana ibizanira uwayo yisinziriye haleluya ahantu rero ndahakunda cyane haleluya kuko haleluya kuko iyo utuje Imana iragutunga haleluya erega n'ukuri reka nkubwire muvandimwe nibyo ni byiza ko twakora ni byiza ko twahihibikana muri iyi si ariko guhibikana kutarimo Imana burya kuba kubaye kwa kundi ijambo ry'Imana rivuga ngo nukurunda utarunda hamwe na Yesu kandi Yesu akavuga utarunda hamwe nanjye aranyanyagiza yewe erega ijambo ry'Imana twabwiye n'ukuri rirahagije erega n'ukuri naho nabo ngabo bataryumva kubera impamvu zabo bwite wowe ryumve kandi rikugiraho rikuvana rigira naho rikugeza bityo ntugere imbere ya Yesu uzavuga uti njyewe narakize haleluya uzabanze wirate umwereke uti dore nahandi nayo ifite ibikomere burya ni inkovu nyagasani erega nawe urabyemerewe kumwiratira imbere ukamuratira ukamubwira uti nanjye naragerageje haleluya noneho akagutabara ubwo rero Yesu yaduhaye amahoro ayaduha mu buryo butandukanye n'uko isi iyatanga aranatubwira ati nimukoko mutema haleluya ntabwo wakoko umutima uzi neza kuri kumwe na Yesu kandi niwagira n'ubwoba uri kumwe na Yesu kubera iki kuko iya kuri iruhande inkoni ye igutera iki ubugabo iyo ni Zaburi erega ijambo riruzuye erega twebwe ntidushaka kuricagatisha ntabwo bizadushobokera birasaba rero ko twebwe twiyemeza guhinduka kandi twahinduka tugahinduka tuhindutse burundu uyu munsi rero nge nawe dufatanye ukuboko tugana mu ijuru turi mu isaha igoye ariko kandi tuzagerayo humura njyewe Yesu yambwiye ngo mbwire abasenga bose ngo muhumure muzagerayo haleluya kabone naho urugamba rwaba rukomeye kabone naho urugendo rwaba rugoye
kabone naho imvura yaba ari nyinshi, kabone naho umuyaga waba ari mwinshi, cyangwa se ubushyuhe ari bwinshi, ariko tuzagerayo. N'ukuri tuzagerayo. Iryo jambo narakubwiye na Yesu yarambwiye ngo mpumurize abagenzi. Ndagira ngo nongere nguhumurize, kandi iri jambo n'ukuri mu gihe dufatanya akaboko muvandimwe nge nawe. Ukivuga umva ijambo rihumuriza riturutse kuri iri jambo rinezeza ariko haleluya Yesu rega niwe soko y'ibyishimo none se ntuzi ko Yesu atanga ibyishimo Yesu atanga ibyishimo reka twumve ukuntu Yohana bivuga mu mutwe wa 15 umurongo wa 11 Yesu yabwiye abigishwa be ngo ibyo mbibabwengera ngo ibyishimo byanjye bibame babemo kandi ngo ibyishimo byanyu bisendele haleluya gusendera no kuzura haleluya nugire nakano kaza nubwire mu byishimo byawe kubera ko hari ibyo nyagasani yavuganye nawe umva icyo ikikurikirana n'iryo jambo nacyo kigukomeza ngo uko data yankunze niko nanjye nabakunze haleluya nimugume mu rukundo rwanjye nimwo ba amategeko yanjye haleluya muzagoma mu rukundo rwanjye nkuko nanjye nuba amategeko ya data maze nkaguma mu rukundo rwe haleluya nubwo rero ibyo mbibabwiye haleluya unagira ngo nkubwire uko bikurikirana nushaka usoma ivanjiri yose ibanza urasanga Yesu ari kuvuga ukuntu ari umuzabibu twe tukaba turi amashami yawo uba muri Yesu niwe wera imbuto nyinshi ibyo rero bizatuma ugira ibyishimo ibyo bizatuma ugira amahoro ibyo bizakurinda gutitira muri iyi si iri gutitiza abantu burya nta mahoro y'umunyabyaha buryo umunyabyaha ngo yiruka nta umwirukankanye uzuve iyo ugeze ahantu ugasanga umunyabyaha bari kuvuga ikintu wakoze uhita utekereza uti bambonye byanze bikunze hari umugabo wigeze kurya imbwa azi ko zibivushijwe ariko kubera ubukene n'inzara arya imbwa noneho amaze kurya imbwa arasohoka kandi ubwo yari yabikoze mu ibanga ntawari wabimenye anyaze hanze asanga abantu barimo kuganira barimo kwiganira ku bibareba noneho umwe avuga atari kubwuza ukuntu nta bwenge agira ubwo uwo bavugaga nyine ibijyanye n'ibyo babaganiraga ngo nta bwenge agira kwe kunguza ibintu akora ngo buriya ngo nta nubwo wamutekerezamo umuntu w'umugabo muzima wa wundi aravuga ati tu bamenye ko nariyimbwa inkomanga n'indi kukubwira aratangira nawe atangira kuvuga ngo ndamaze ngo niba se nayiriye ngo hari icyo ngo hari icyo ngo hari umunyu nabasabye ngo hari inkwi zo kuyiteka ngo nabasabye bati se bati runaka bite ngo ya ngo ndamaze ngo niba nariye n'imbwa ndamaze mpfu yivamo kubera iki inkomanga y'icyaha rero yatumye atekereza ko ari we bari kuvuga birashoboka rero ko nawe muvandimwe hari igihe wakoze icyaha wagera ahantu baba bari kuvuga ngo ariko abantu gusiko ngo hari abantu ngo basaze ugahita uvuga ati tu babimenye cyangwa wajya ahantu bakigisha batabasambanye bazarimbuka ugahita urakara ugakambya ganga akasaga kwavuga ngo busambanye ari umupadiri twigeze kubipfa ambwira ngo buri gihe ngo kuvuga abasambanye ngo niba Yesu gutumbaho bonyine ngo ubwo se ngo nta bandi bantu bazarimbuka ariko abasambanye nabo bari ku murongo wa mbere uwo muntu rero niba icyo kintu cyaramuciraga urubanza nabwo cyamuciraga urubanza kuko nyuma yaho nyine yaje kumbera inshuti nuko turaganira hari abantu erega bagana mu ijuru ntabwo erega nkubwire muvandi hari ikintu tugomba kwikuramo ngihagazaho icyo kuvuga ngo titre ngo umuntu wenda ngo ni umusenyeri undi ngo ni padiri undi ngo ni umurayiki undi ngo ni umudiyakoni ibyo rwose kwisi turabyubaha kandi nanjye ndabyubaha pasiteri apotre abo yewe ndabubaha pe ndabubaha najya hano imbere yabo ngakura ingofero nkavuga nicyo cyubahiro ngewe iyo titire sinyifite ariko haleluya imbere ya Yesu aya matitire arambarara hasi imbere ya Yesu duhagararana ibikorwa gusa byo gukiranuka ntabwo rero wavuga ngo ukora kuri ari umurayiki ngo ngewe nkaba wenda ngo ndi pasiteri cyangwa umuntu runaka potre ngo ntabwo uriya yampanurira ngo nta nubwo yambwira wo arakubwira kandi wibuke yuko hari abantu benshi bagiye bakorera Imana kandi ari abantu baciriritse ibyo ngibyo rero muri Bibiliya tugenda tubibona mu buryo bunyuranye ubwo rero ntitugacirwe imanza n'ibyaha ahubwo tugira amahoro dukesha Yesu
ayo mahoro rero dukesha Yesu ayo niyo azaduha kunezerwa haleluya ntiyazaduha no kuryoherwa erega nizo dio hari abo zitaryohera kuko nta mahoro bifitemo none se ubwo wambwira ute kwirimo kuryohere igihe uri muri gahunda zo kuvuga ngo nge ndashaka kugira gutya ndashaka kwiba ndashaka kugira gutya kunyanganya hanahana ukumva inyigisho ikubwira ngo kunyanganya nibibi wibwira ngo wayinezerwa uravuga uti reka mbikore hasi akinda zabibyara ikindi ariko reka mbe nabi kose nuko rero muvandimwe ndagira ngo mpumurize wowe wende ufatize inyigisho waziha abandi ukabona ntago bazumva cyangwa ntibazishimiye ibyo ngibyo ntabwo uzabibazwa icyo Yesu yatubwiye ngo mugende mu isi yose mwigisha ivanjiri ariko ntabwo guhindura ari ukwacu njyewe mpora ngo Yesu ampamagara ntuma yarambwiye ngo ndagutumye ngo ugende umbwirira abana banjye ngo ndangije ndamubwira nese nyagasani Yesu uko nimbagera imbere batazabyemera koko nikuzi uko abanyarwanda turije ariko burya abanyarwanda ntabwo tworoshye wenda mvuga abanyarwanda kwa ko ari bo nabyirukiyemo wenda birashoboka ko nabazungu batumva ariko buri hari ukuntu ureba abiwanyu ukavuga utababo ntibumva nagiriwe ubuntu umuryango mvukamo rwose Yesu yarabibemeje kuryo ibintu byuko nkorera Imana abantu tuvukana nta kibazo mbifite ariko ari ubwo usanga nyine n'abantu muvukana batabyumva ibyo rero ndagira ngo nkubwire ngo njyewe Yesu maze kumubwira gutyo yarambwiye ngo umurimo nguhaye n'uwo kuvuga ubu ndagira ngo mbabwire ngo njyewe ndavuga gusa ariko gushyira mu bikorwa si ibyanjye n'ukuri kubwibyo rero ndagira ngo nkubwire muvandimwe ngo ndangije kukubwira ndaguruka mera nka kakanyoni kaza kakaririmbira ku nzu yawe karangiza ngo ha kakaguruka ubwo rero iyo uri umuntu uzi gutega amatwi utega amatwi icyo kakanyoni karirimbye kera tukira abana batoya bajyaga baducira imigani bakatubwira ukuntu umuntu ngo yagiye mu ishyamba ajya guhiga agezeyo agirayo ikibazo nuko ngo atuma kanyoni akanyoni karagenda kageri wabo ngo kakaririmba nuko ngo batega amatwi bakumva ubutumwa muri ka kanyoni ubwo rero nanjye birashoboka ko niba ariko ko ari uwo mugani wabaga ari ukuri niba se koko uko tubyita si inkuzi ariko kuri kura hano kuwe nuko ijwi ryanjye wawe haleluya ribaye nk'ako kanyoni ndaje ndaririmbye ndangije ndigendeye niyo mpamvu nkubwira nti igihe nyiririmbiri wawe tega amatwi ibyo ndi kukubwira kubera kwa Yesu yarambwiye ngo umunwa wawe nzahora nkuvuburamo amazi afutse nukuri yarabimbwiye ariko njyewe iyo mvuze amasezerano yanjye haleluya ntireka gutera ishyari ahubwo ujye uvuga uti ah niba Yesu yarabwiye uriya gutya kandi ari umuntu nkanjye kuki njye watambwira wumva ugize ishyari ryiza nabyo twariganiriye kandi ariko njyewe nsigaye nganira abane ko numva turi kugaruka mu byo twagiye tuvuga ariko kubisubiramo nanjye ntacyo bintwaye cyane cyane mwibutse yuko iyo ngiye kukubwira ntabwo mvuga ngo ngiye kuvuga kuri ibi oya ntangira nk'ubu ndagira ngo nkumenyeshe ko mfite ijambo ry'Imana narambuye nzi ko turi buganire ariko n'ubu ntituragisoma ariko turagisombaho nakitwirukansa haleluya kwa Yesu nta haraka haraka kwa Yesu ni mpolampola haleluya ariko genda buhoro kandi ibyo kwa Yesu biribwa n'abarambije abarambiwe bagize gute bigendeye hari abantu benshi rero bagiye bahabwa amasezerano ntibayategereza none ari gusohora barigendeye akaba ari gusohorera kuri nde kuri batwe mureke rero reka mwubwire muvandi birashoboka ko waba uri gutangira gucika intege uri ushaka kuva kuri Yesu ndagira ngo nguhumurize nkubwire nti rambya icara urambye wakana we cyangwa se wamugabo we simbiza ariko mvuga ngo akana njyewe twese iyo turi muri Yesu mba mbona twese turi abana batoya kandi birakaduhama ko twaba abana batoya kuko abazajya mu ijuru n'abafite umutima umeze nk'uwande nk'uw'abana batoya turakabibitamba mbuga umva rero wakana we icara urambye haleluya hanyuma utegereze Yesu uziko reka mbikubwire muvandi reka nkubwize ukuri uziko ibiryo runaka na runaka basabye bakaba barananiwe kubitegereza ari wowe uzabirya ahubwo arambya unamusaba kugira ngo noneho yafungura igifu cyo kugira ngo uzabirye byose bimare bya bindi babandi basabye ntibategereza haleluya wowe uzabihabwa amina iyo mpamvu haleluya abantu bategereje imana bazabona ibyikubye kenshi iby'abantu batayitegereje icyo ndakigusobanurira nuko gutegereza imana bigoye umuntu aherutse kuzarangarira arambwira ati rero abakobwa b'abantu basenga
bakunze kugwa kuziko ari bakunze kutabona abagabo ndababwira nti nibyo nti nibyo rwose kubera iki ntabwo njyewe n'abafite umwana nawe ku buryo bw'isezerano kamuhabwa n'Imana ngo yarangiza ngo agahura n'umuyaga yaza akambwira ngo mama nahuye n'umuyaga cyangwa se we mu muyaga mu muntu kuko burya se kibijya yiyoberanya urabizi ikazi kaguhagarara imbere yiyoberanyije haleluya nuko ngo nyemerere intwarire umwana ngo nukugira ngo byitwe ngo narashyingiye oya sinabyemera abafite Imana haleluya tufite no gushishoza tukamenya igihishe mu nda y'icyo turi kureba amina none rero kuva mfite ijambo ry'Imana kuva mfite Imana muri nge iki gishushanyaho ntabwo bicyorohera sibyo kubw'ibyo rero ntabwo nabwira umwana wanjye ngo pfa kugenda ngo kubera ko mbona ari umugabo yewe bitabaye ibyo reka nkubwire muvandi nubwo tanzi nagize abakwe b'abazungu nagize abakwe b'abarabu nagize abakwe b'abahinde nagize abakwe b'abanyarwanda ariko abo bose nta n'umwe uramfatira ku mwana kubera iki ndasenga haleluya nkamaze Yesu nimbese uyu ni wowe umwohereje yambwira ngo ya avuga nti yewe ni waruzi yuko ibi ngibi bije nk'ibyishushanya haleluya ibyo rero ndashaka kukubwira ngo ibyiyoberanya ntago biza bidutwara umugisha wacu kandi icyo kintu kiba kije wawe kije nko kukonka waruzi icyo bita ikimata reka rero nkwereka ari igihaza mumenye ngo twebwe nk'abantu bo muri Afurika tujya twubaha abazungu buryo uruhu rutukura kabone niho yaba ari mayibobi wabi yageze nanga bose bakoma amashyi noneho rero yaza afite urwo ruhu rutukura afite uwari umuzungu mbese muri make ugasanga abantu ibikuba byacitse abakobwa batangiye kujya bambara ubusa ngo n'iby'abazungu bakunda ugasanga umuntu ashyizeho imisatsi y'umuhondo ngo n'iby'abazungu bakunda ugasanga arambara akantu gacembuye umukobwa yambaye ubusa ngo ari kunezeza abazungu twebwe abacu rero ndamubwira nti guma kuri Yesu Yesu yarakubwiye ngo ambara wikwize haleluya yigiriwe ubuntu akakumvira n'ukuri Imana ikuzanira igisubizo Yesu yarakubwiye ngo ambara wikwize kandi ubu umukobwa w'umunyarwandakazi wiyubahe iyo yumvise rero birakunda ubwo rero ugasanga babandi batigeze bagira uburyo bubaha Imana baragenda muri icyo kintu cy'ikintu ariko wa muntu akaba yaraje ari nk'ikintu cy'ikimata kije kugutwarira umugisha azanya amafaranga ariko akagutwara umugisha ntaho bihurira amafaranga ni ibipapuro ariko umugisha ni impano y'Imana haleluya noneho rero nkabwira umwana wanjye urabe maso kandi dusenge tumenye icyo Imana ishaka kuvuga muri aba ngabo yewe gama ndagira ngo nkubwire ngo iwanjye haje umukwe w'umuprense atari bya bintu byo kwiyitirira umuprense yaje mu rugo rwanjye aje gushaka umukobwa wanjye ariko umuprense ntiyigeze amfatira ku mwana n'umukire koko ariko se nawe yaba umukire muvandimwe wagize ngo icyo navuganye na Yesu haleluya ijambo yatuje muri njyewe wagize ngo niruruta amafaranga ndagira ngo nkubwire ngo niba Yesu naramupfukamiye ndi umwana muto nkamubwira nti Yesu zame umugabo mwiza n'abana beza akabikora n'umugisha wavuye kuri rya sengesho nakoze ndi umwana mutoya ubwo rero uwo mugisha ntabwo ngomba kugurana amafaranga ntabwo tugomba kujya tuvunjirwa ibibi cyangwa se ibitoya ngo kubera yuko twabonye iki amafaranga iyo modoka nziza nanjye ndakayigendamo iyo nzu nziza ndakayituramo urwo rukweto rwiza ndakarwambariga nanjye nyankunda kurimba kandi bijya bimbera iyo namutse aravuga bati waberewe haleluya amina ariko amina ariko haleluya ntabwo nabigurana Yesu ntabwo byashoboka erega Yesu niwe soko y'ubukire erega arabufite ubukungu bwose yewe ngo ibyaremwe byose si twabisomye ngo byaremwe nawe ngo kandi byose bibereyeho we ngo nibyaremewe byaremewewe none uwaremye byose ndabura kumurangamira ngo ampe byose njye gushaka amafaranga ku muntu nawe wenda uyakura mu manyanga hari igihe abo bantu baze nawe baje kutwifatira wenda bacuruza imogi cyangwa se bacuruza imitwe y'abantu cyangwa se ari ba bantu bari mu kintu cyo gucuruza abacakara ubwo rero tugomba kubera amaso abana bacu tugomba kubera amaso ubwoko bwacu tugomba kubera amaso ibyacu byose ndagira rero ngo nkubwire muvandimwe nubwo
abana banje nubwo umwana wanje munye numukuru wageze icyo cyo kushaka ariko ntaragenda kubera yuko nange namushishoresha kandi koko dufasha umwanya tugasenga Yesu aratubwira ati mutuze ndashaka kubereka uriya muntu mbazaniye nawe n'umwana wa Aburahamu ndashaka kugira ngo mumurobe ariko irushundura muzakoresha mumuroba reka ndubabwire no gutuza no koroshya nimutuze ngiye kubereka iki mugenza tugatuza tugatuza yewe umva mbivuze bya bwakwira bugacya tugatuza ariko bikaza kurangira tumaze kubona icyo wa muntu yihekesheje kuko akaba yaje yashyize imbere amafaranga yabona kana kanje ko nari keza ni keza nibyo ni keza ntabwo mbihisha ni Yesu Yesu atanga ibibi oya mfite abana beza pe ndakiko ku izina ry'Imana Imana yo mwijuri yitanze ntabwo ntisondeka ariko se ubwo wacecetse nkabikubwira muvandi ntabwo isondeka ntabwo isondeka ntabwo ari ngombwa ngo bamenye ariko icyo nkubwira ni beza naho wenda hari uwabari bakavuga ati ariko ntabwo ari beza nge mba nari beza kubera ko nabasabye Yesu kandi Yesu akambwira ngo nzaguha abana beza nudese ubwo yarambeshye kubera ko ari rutabeshya narabyemeye kandi koko ni beza nukuri yabona ubwiza ubwo buranga bw'uwo mwana ati yewe ati ndamukuriki yahagera haleluya agasanga indobani mu rugo urushundura mu rugo tukamuroba twamara kumuroba tukamujyanira Yesu ndagira ngo nkubwire ngo bamwe muri abo izi nyigisho ndaziboherereza batumva ikinyarwanda ariko akambwira ati mama unabaye mama wa azaje gushaka kumugeni akahava yabaye mama ariko kandi nta wirukana undi ahubwo agira gutya agasanga wenda biramugoye mbese hari ibintu nyagasana agenda ashyira hagati bituma rwose nawe ubona ko bitoroshye none ariko ubucuti bwo bukagumaho haba kuri njyewe n'umwana haba ku mwana nabo bantu maze noneho wa muntu akambwira ati mujye mu ijambo ry'Imana nukuri mfite abana benshi batumva ikinyarwanda n'umwarabu yaje muri uru rugo ndikwari benshi ra nemba toza umurongo urashaka uraza kuvuga ngo none se nguwo mwana arasate none se kwa Yesu yatubwiye ngo azaduha zahabu haleluya haleluya ntabwo wamusaba umugati ngo aguhebuye ntabwo ariko se byakunda bite ntabwo wamusaba ifi ngo aguhe inzoka oya ni ukuvuga ngo nk'umubyeyi mwiza aduha ibyiza haleluya nuko rero narindi kukubwira ukuntu umuntu yambwiye ngo abana b'abantu basenga ngo bakunze kubura abagabo avuga nti rero njyewe aho kugira ngo nshingire ejo buke mu gitondo njyewe ngiye kujya gukemura ibibazo byananiranye divorce ziri hafi aho afazari nabe yicaye ategereza Imana none ndagira ngo mbwire umukobwa wubashye Imana haleluya mbwire umusore wubashye Imana ngo na bya bindi babandi bari muri za divorce bananiramwe babandi bagiye birukanka bakaduka amasigamana ibyo bataye nyagasana arabikuzaniye haleluya haleluya ndabikubwira ngo mva nasimbuka haleluya ngo nkubwire ukuntu bikomeye erega ibyo nkubwira ntabwo ari byo nibwiye ngo nkubwire ntabwo nibwiye ngo reka mbwire runaka ibi kubera yuko hari icyo wavuganye n'Imana isezerano wahanye n'Imana n'ukuri ritegereze rigiye gusohora kandi abo mwasengeye hamwe bananiwe kwihangana na babandi bagiye bakagenda bakiruka amasigamana ibyo bagombaga kubona haleluya byose marayika w'Imana yabikusanyije ngo abikwihere kubw'ibyo rero wirizwa nuko nta kazi ufite upfa kuba waragumye kuri Yesu aho niwe njye wembwira abantu niba warahagaze kuri Yesu ukamuhagara ukamufataho neza mufata igishura ariko ntukire kuri ntabwo uzi ukuntu umugore byamugendekeye wa wundi wavaga wari umaze imyaka 12 ava yakoze iki yafashe ku gishura cya Yesu nuko arakira haleluya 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 arakira haleluya nawe rero ntutume Yesu guhita ufate ku gishura cya Yesu urakira amina nuko rero bya bindi babandi bataye na bya bindi baba byose marayika w'Imana agiye kubikuzanira ariko maze urebe ngo uragira ari ubwo bukungu buraza ari abo bakwebeza cyangwa se abakazana beza baraza kandi byose mu kubaha Imana haleluya ibintu bitarimo Imana ntukabikunde kabone naho byaba bishashagira ariko ntabwo burya bizabuta ibyo mu ijuru hari originale na pirate ibyo dutegereje ni originale ibyo ibi pirate bizajya biducaho tubibone Imana niduhe rero gusobanukirwa no gushishoza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amena